Urutonde rw'amazina ane ajyanye wakwita umwana w'umukobwa. Kaduhere ku mwanya wa 15, aho dusanga amazina Isheja Kari Edrasadi. Isheja ni izina ry'Ikinyarwanda, Kari ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo umwiza cyane, naho Edra ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Sweden, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Sadi naryo ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umwamikazi. Isheja Kari Edra Sadi. Kadukomereze ku mwanya wa 14, aho dusanga amazina Utuje Gitego Estimayila. Utuje ni izina ry'Ikinyarwanda, na Gitego ni izina ry'Ikinyarwanda, Esti ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye uryohereye cyangwa se ibiryoshye, rikaba ryanasobanura ubuki, rishobora no gusobanura inyenyeri. Naho Mayira ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ngo ushimwa cyangwa se udasanzwe. Utuje Gitego Estimayila. Kadukomereze ku mwanya wa 13, aho dusanga amazina Isaro Linda Otopriya. Isaro ni izina ry'Ikinyarwanda, Linda ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ngo umwiza cyane cyangwa se ubwiza buhebuje. Oto ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye amahirwe, naho Priya naryo ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umukundwa. Isaro Linda Oto Priya. Twakomeje no ku mwanya wa 12, aho dusanga amazina Ako Gutona Meve Luya Heide. Ako Gutona ni izina ry'Abanyarwanda, Meve ni izina ry'abakobwa, rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye utegeka cyangwa se umutegetsi, naho Ruya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ibyiringiro, naho Heide naryo ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Ako Gutona Meve Ruya Heide. Kadukomeze ku mwanya wa 11, aho dusanga amazina Mwiza Lizi Nova Reina. Mwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Lizi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana niyo ndahiro yanjye. Naho Nova ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ikintu gishyashya. Naho Reina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umwamikazi. Mwiza Lizi Nova Reina. Dukomereje no ku mwanya wa 10, aho dusanga amazina Mucyo Runa Berami Amoha. Mucyo ni izina ry'Ikinyarwanda, Runa ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ukwezi, naho Berami ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bongereza, rishobora no gukomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye inshuti nziza. Naho Amoha ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, Rikaba risobanuye urukundo. Mucyo Luna Bellamy Amoha. Dukomeje kubashimira cyane mwebwe mwakanze subscribe. Mu by'ukuri ni inkunga ikomeye cyane kuri twe. Kadukomereze no ku mwanya wa 9, aho dusanga amazina Umuringa Luxi Trina Bonita. Umuringa ni izina ry'Ikinyarwanda, Lux ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka mu Budage, rikaba risobanuye urumuri. Naho Trina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye utunganye. Bonita naryo ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye umwiza cyane. Umuringa Luxi Trina Bonita. Ku mwanya wa 8 turahasanga amazina Berwa Mwiza Andi Santine. Berwa ni izina ry'Ikinyarwanda, na Mwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Andi ni izina ry'abakobwa ariko rishobora no kwitwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ukomeye. Naho Santine ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye umutagatifu muto. Berwa Mwiza Andi Santine. Ku mwanya wa 7 turahasanga amazina Sine Adre Luna Skyla. Sine ni izina ry'Ikinyarwanda, Adre ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye inyangamugayo. Naho Luna ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ukwezi. Skyla ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye urukundo cyangwa se umunyembaraga. Sine Adre Luna Skyla. Kadukomeze ku mwanya wa 6, aho dusanga amazina Kundwa Bwiza Imni Jeira. Kundwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Bwiza naryo ni izina ry'Ikinyarwanda, Imni ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ngo guharanira cyangwa se uharanira ikintu runaka. Naho Jeira ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka mu Bagiriki cyangwa se mu Baheburayo, rikaba risobanuye intsinzi cyangwa se uhora yishimye. Kundwa Bwiza Imni Jeira. Dukomereje ku mwanya wa 5, aho dusanga amazina Kamikazi Ori Bruna Tyler. Kamikazi ni izina ry'Ikinyarwanda, Ori ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye urumuri rwanjye. Bruna ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Badage cyangwa se mu Baheburayo, rikaba risobanuye ukurabagirana. Naho Tyler ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye indwanyi. Kamikazi Ori Bruna Tyler. Ku mwanya wa 4 turahasanga amazina Gaju Amvi Stella Otiri. Gaju ni izina ry'Ikinyarwanda, Amvi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye roho. Naho Stella ni izina ry'Ikinyarwanda, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye inyenyeri. Otiri ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye indwanyi ishoboye. Gaju Amvi Stella Otiri. Tudatinze, ka twikomereze no ku mwanya wa 3, aho dusanga amazina Tona Gwin Mia Brina. Tona ni izina ry'Ikinyarwanda, Gwin ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bongereza ba kera, rikaba risobanuye umugisha. Naho Mia ni izina ry'abakobwa. Rikomoka muri Esipanye, rishobora no gukomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye umukundwa cyangwa se uwanjye. Naho Brina ni izina ry'abakobwa, rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye umunyacyubahiro cyangwa se umunyangeso nziza. Tona Gwyn Mia Brina. Ku mwanya wa kabiri, tugana ku musozo w'urutonde rw'amazina ane ajyanye wakwita umwana w'umukobwa, turahasanga amazina Gwiza Lumi Ada Chloe. Gwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Lumi ni izina ry'abakobwa, rikomoka Finland aho risobanura urubura, rishobora no gukomoka mu Buyapani cyangwa se mu Bufaransa ku ijambo lumière aho risobanura urumuri. Ada ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Naho Chloe ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ukwaguka, rishobora no gusobanura icyatsi gitoshye. Gwiza Lumi Ada Chloe. Ku mwanya wa mbere turahasanga amazina Juru Molly Anissa Landrine. Juru ni izina ry'Ikinyarwanda, Molly ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, risobanuye inyenyeri ku nyanja, rishobora no gusobanura umukundwa. Naho Anissa ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye impuhwe. Naho Landrine ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bufaransa ku ijambo Landric, rikaba risobanuye umuyobozi, rishobora no gusobanura umwamikazi. Juru Molly Anissa Landrine. Nimba uri umukunzi w'amazina ane, uyu mwanya ni uwawe. Betty Vlog One. Nk'ibisanzwe nta gutinda, kadutangire. Turahera ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 15 turabona amazina Gitego Wendy Olene Kasi. Gitego ni izina ry'Ikinyarwanda, Wendy ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye uwera cyangwa se utunganye, ryanasobanura impeta yera. Naho Olene ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye zahabu. Kasi ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye kuba maso. Gitego Wendy Olene Kasi. Kadukomereze ku mwanya wa 14 ku rutonde rw'amazina ane ajyanye, amazina meza agezweho wakwita umwana w'umukobwa, turahabona amazina Rumuri Gia Adamayila. Rumuri ni izina ry'Ikinyarwanda, Gia ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, ryakomoka no mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano ikomeye y'Imana. Naho Ada ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Mayira ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye gushimwa, ryanasobanura udasanzwe. Rumuri Gia Ada Mayira. Kadukomereze ku mwanya wa 13 aho tubona amazina Feza Naya Otobonita. Feza ni izina ry'Ikinyarwanda, Naya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umushyashya, ryanasobanura umuyobozi. Naho Otto ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye amahirwe. Bonita ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye umukobwa mwiza cyane. Feza Naya Otto Bonita. Ku mwanya wa 12 dufite amazina Kirabo Julie Mati Prisha. Kirabo ni izina ry'Ikinyarwanda, Julie ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umuto. Naho Mati ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye impano iturutse ku Mana, ryanasobanura umurwanyi. Prisha ni izina ry'abakobwa. Rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye urukundo cyangwa se umukundwa. Kirabo Julie Mati Prisha. Dukomereje ku mwanya wa 11, turahabona amazina Kundwa Maha Leti Ohena. Kundwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Maha ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye uw'amaso meza. Naho Leti ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye umunezero. Ohena ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye uw'umugisha. Kundwa Maha Leti Ohena. Dukomeje kugushimira cyane wowe wamaze gukanda subscribe, wowe uduha like, ukatwandikira muri comment, ndetse nawe usharinga videwo zacu. Gusa nawe utarabikora, uyu ni wo mwanya mwiza, kanda subscribe, uraba uduteye imbaraga zo gukomeza. Kadukomereze ku mwanya wa 10, aho tubona amazina Mucyo Kaluvera Irene. Mucyo ni izina ry'Ikinyarwanda, Kalu ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka muri Nigeria, rikaba risobanuye imbaraga, ryanasobanura ubucamanza. Naho Vera ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Burayi, rikaba risobanuye ukuri. Irene ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Mucyo Kaluvera Irene. Dukomereje ku mwanya wa cyenda, hari amazina Gaju Tova Gwin Shaila. Gaju ni izina ry'Ikinyarwanda, Tova ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Suwede, rikaba risobanuye umwiza, ryanasobanura umukundwa. Naho Gwin ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye umugisha. Shaila ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye igikomangomakazi. Gaju Tova Gwin Shaila. Ku mwanya wa munani turahabona amazina Mwiza Luxi Amvi Elvira. Mwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Luxi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryakomoka no mu Budage, rikaba risobanuye urumuri. Naho Amvi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye roho. Elvira ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ukuri. Mwiza Luxi Amvi Elvira. Naho ku mwanya wa karindwi turabona amazina Atete Ami Driselene. Atete ni izina ry'Ikinyarwanda, Ami ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye inshuti. Naho Dre ni izina ry'abakobwa, rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye imbaraga. Selene ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye inyenyeri. Atete Ami Dri Selene. Kadukomereze ku mwanya wa gatandatu, aho tubona amazina Tona Lumi Stevi Leilani. Tona ni izina ry'Ikinyarwanda, Lumi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye ubwiza. Naho Stevi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ikamba. Leilani ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Hawaii, rikaba risobanuye ururabo, ryanasobanura uw'ijuru. Tona Lumi Stevi Leilani. Ku mwanya wa gatanu hari amazina Utuje Zuri Grata Alina. Utuje ni izina ry'Ikinyarwanda, Zuri ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baswahili, rikaba risobanuye umwiza. Naho Grata ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye gushima. Irina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Utuje Zuri Grata Irina. Kadukomereze ku mwanya wa kane, turabona amazina Gwiza Siya Luna Amoha. Gwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Siya ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvège ya kera, rikaba risobanuye intsinzi. Naho Luna ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ukwezi. Amoha ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye urukundo. Gwiza Siya Luna Amoha. Kadukomereze ku mwanya wa gatatu tugana ku musozo, aho tubona amazina Juru Zara Mijahati. Juru ni izina ry'Ikinyarwanda, Zara ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ururabo, ryanasobanura igikomangomakazi. Naho Mija ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Esipanye, ryakomoka no muri Koreya, rikaba risobanuye umukobwa wanjye, ryanasobanura umukundwa. Hati ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umuyobozi w'urugo. Juru Zara Mija Hati. Dukomereje ku mwanya wa kabiri, turabona amazina Icyeza Liya Tilimazi. Icyeza ni izina ry'Ikinyarwanda, Liya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye nduwa Nyagasani. Tiri ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye ushoboye, ryanasobanura indwanyi. Naho Mazi ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Scotland, rikaba risobanuye isaro. Icyeza Liya Tilimazi. Ku mwanya wa mbere, ari naho dusoreje urutonde rwacu rw'amazina ane ajyanye, amazina magufi kandi amazina agezweho wakwita umwana w'umukobwa, turabona amazina Zuba Faye Indi Joya. Zuba ni izina ry'Ikinyarwanda, Faye ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umwiza. Naho Indi ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye kwibohora cyangwa se kwigenga. Joya ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye umukufi. Zuba Faye Indi Joya.